yesu ashimwe cyane nishimiye kubana namwe muri uyu mwanya wo gusenga no kwiga ijambo ry'imana nagira ngo dusenge hanyuma tuganire data mu izina rya Yesu gushimiye ubuntu duhaye bwo kumva ijambo ryawe ndasenze kugira ngo umwanya wose turi bumare twiga tugire umugisha kandi tugirwe neza nawe mu izina rya esu amenyo ku butumire bambwiye ko tuzaganira ku bijyanye n'umutima ukomeretse cyangwa se gukomereka banagira ngo turebe umutima ukomeretse turebe ibitera gukomereka ingaruka zo gukomereka n'inzira yo gukira mu busanzwe igihombo cyose cyose umuntu agize gitera akababaro cyangwa se agahinda cyangwa se umubabaro udahinduwe ugatinda niba uzana gukomereka mu mvugo ya siyanse babyita gukomereka k'ubwonko hanyuma iyo umuntu akomeretse agerageza kubihisha kubirenzaho imigani cumi na kane umurongo wa cumi na gatatu iyo usomye imigani cumi na gatanu umurongo wa cumi na gatanu haravuga ngo iminsi y’umunyamibabaro yose iba mibi ibi ni byo twakwita gukomereka ni umubabaro ushobora kubyara ibikomere hanyuma ibikomere bikabyara agahinda agahinda kakabyara intimba intimba ni depresiyo biba bigeze ku rwego rubi no gukira biragorana hanyuma umuteguro w'imana ni uko umuntu yagomba kuvukira mu muryango akahabonera urukundo agaciro kubahwa kwigiriye icyizere kubaho udafite ubwoba bw'ejo hazaza kukubakamo umuntu azavamo umugore muzima cyangwa se umugabo muzima ikibabaje ni uko abenshi si ibyo bahakuye usibye ko hariyo na benshi bireze batagize n'umugisha wo kurira mu muryango ariko hari abantu benshi banakomerekeye mu muryango na none ahandi imana yateguye ko umuntu abonera ibyiza hari muri sosiyete ubwo muri sosiyete ni aho usengera ni aho wiga ni aho wirirwa mu buzima bwa buri munsi hari igihe nabwo bwo umuntu ahahurira n'ibintu bibi muri sosiyete na bwo akahakomerekera hari igihe umuntu na none akomerekera mu byaremwe ibidukikije byo hari ubwo bizana gukomereka nubwo bitari umuteguro w'imana aha hantu hose ni ahantu ho kwitondera igihe umuntu yacumura ingaruka zabaye gukomereka ni ukuvuga ko ahari icyaha haba ari no gukomereka aha natanga urugero iyo umuntu akoze icyaha ni kamere yo kwa Adamu. ariko icyo cyaha akoze kizana n'umubabaro kizana no gukomereka umuntu iyo akoze icyaha umutima uramushinja akumva yatandukanye n'imana akumva yakomeretse ni ukuvuga ko igihe umuntu yakora icyaha ingaruka zabaye gukomereka cyangwa se gutandukana n'imana iyo umuntu rero akomeretse afite ibikomere agerageza kubihisha cyangwa se akambara masike kugira ngo bitagaragara mu by'ukuri ko afite ibikomere niyo mpamvu abantu bajya mu basikuti abandi ukabona bakunda umuziki cane abandi bakajya mu byabwenge abandi bagahungira mu busambanyi ukagira ngo ni ugukunda kunywa ibiyobya bwenge cyangwa ni ugukunda umuziki cyangwa se uh, n'aya matorero ay, ayakunda kubyina cyane ayavuze umuziki cyane abafite urubyiruko rwinshi ariko mu by'ukuri ntabwo biba ari gukunda umuziki gusa hari igihe biba ari ubuhungiro bw'ibikomere umwe ashobora guhungira muri sexualité undagahungira mu biyobya bwenge undagahungira mu muziki undagahungira ahantu hatandukanye bikaba ari masque yambaye ya ukagira ngo niko yifuza kumera ariko atariko yakabaye ameze ahubwo ari ingaruka zo gukomereka cyangwa se abiterwa n'umutima ukomeretse iyo umuntu yakomeretse rero bigira ingaruka ashobora kugira troma ya mbere n'iya kabiri ku buryo uko umuntu ashobora kumureba bakamubona ihungabana ukabona uburyo avuga uburyo yitwara muri sosiyete niba ari umuntu yakomerekejwe no kwegezwayo niba aje muri gurupe y'abantu arakora ku buryo mwese mumenya ko ahari kuko arashaka kwivura ibikomere hanyuma nashaka kuvuga uburyo bubi bwo kwitwara iyo umuntu yakomeretse iyo umuntu yakomeretse ahora acira abandi urubanza abandi baba ari babi niwe waba ari mwiza wenyine akwemeza ukuntu abantu bamwanga ukuntu abantu bose ari babi ukuntu nta muntu mwiza abaho kubera gukomereka reka ntangirugero niba warahuye n'umuhungu utari mwiza wenda akagutereta hanyuma akaguta uhita uvuga ngo abahungu bose ni babi cyangwa se ukavuga ko abakobwa bose nta muzima ariho umuntu yahuye n'urugo rubi akubwira ko nta rwo rwiza rubaho iyo umuntu yahuye n'umukoresha mubi akubwira ko ababosi bose ariko bameze ababosi bose ari babi ariko mu by'ukuri ni imyitwarire ijyanye no gukomereka ugahura ucirira abandi urubanza hanyuma ikindi kigaragaza ububi bwo gukomereka cyangwa se imyitwarire y'umuntu yakomeretse ni ugufata ibyemezo bikaze akenshi ntitubimenya kuko komere hangira mu gusamwa n'amezi icyenda uri mu nda iyo tuvuze gusamwa uko inda yawe yasamwe bifite icyo bivuze ku buzima bwose usigaje kubaho umuntu yafashwe ku ngufu bakamutera inda ntabwo uwo muntu azamera nk'uwavukiye mu rukundo ntabwo umuntu yavukiye mu rugo rurimo amakimbirane azamera nk'uwavukiye mu busabane ikindi ni amezi cye uri mu nda imibabare yose mama ahura nayo uzayikuba kabiri niyo mpamvu ubona abantu bahora bigunze bagahora bagahora hari ukuntu bameze cyangwa bareya agiresive ukabona barabangamye ku bana biragoye kubera ikibazo cyo gukomereka ikindi nibyo wahawe kuva ku munsi umwe kugera ku myaka itatu itanu umuntu afata ibintu bisha hafi mirongo irindwi ku ijana nyuma yaho usigaranye kapasite yo gufata ibintu bishasha mirongo itatu ku ijana rero hari igihe umuntu afata ibyemezo bikaze ntanabimenye akaba ari umuntu uyirwanyaho kaba ari umuntu yigwanyweho ku kigero kiri hejuru ni nako babita ngo abakobwa bigwanyweho ukibaza ni gute ari umukobwa ariko yigwanyweho n'abahungu na bo babaho bameze gutyo ukabona ni umuntu udashaka kuvogerwa ni umuntu ukagira ngo ni indangagaciro nziza gusa ahubwo harimo n'ibikomere ikindi ashobora kugira imyemerere igoramye imyemerere igoramye nzahora ntotezwa nta muntu nkunda abantu bose n'ibikoko nta muntu mwiza ubaho bese umuntu yakomereke no mu rusengero ashobora kukubwira ko nta torero zimu nta mushumbamuzi mubaho ku isi hano na ngo nkubwire ko ibyo wemera bizana akamenyero akamenyero kabyara ingeso ingeso zibyara imiterere hanyuma bikazana uwo uri we bikabyara uwo uri we reka ntangire urugero rw'ibyo wemera hari ubwo umuntu yemera ko baramubwiye yenda ngo afite mu kanwa habi akagera igihe akabyemera none ho agatangira bigahinduka akamenyero ubundi ikintu ukoze iminsi makumyabiri n'umwe gihinduka akamenyero bikazazana ingeso akajya aseka yafutse ku munwa kubera bigahinduka noneho imiterere bikikora byonyine ibi ni ingaruka zo gukomereka hanyuma iyo umuntu yakomeretse hari igihe umuntu yironda abantu bakajya babaho mu gatsiko uzandebere no mu rusengero abakire hari ukuntu bironda ariko bashobora kuba barakize barigeze gukena kera noneho bakagera igihe noneho ukabona uko kwironda uko ukuntu basohoka uko ukuntu basabana si ubusabane gusa ahubwo barashaka kwivuriramo ibikomere hanyuma ntabwo ngo mbwire ko iyo ibikomere bitakize bigira izindi ngaruka mbi ibikomere byose bitakize bigira ingaruka mbi umutima wakomeretse nawe urakomeretsa ntabwo ushobora gutanga icyo utahawe ntabwo niba utarahawe urukundo uzarutanga ruvuye nk'abakobwa umenye ko ariwe uzatwita ukabya ukabyara ukonsa umwana imyaka ibiri noneho uhita utekereza niba uri umukobwa w'umunyamahane niba uri umukobwa yigwa wa wamugane ufite ibikomere umwana uzamuhe iki hari ikintu kijya kigorana umuntu aba yararose umuhungu uvuga neza aba yararose umuhungu ngo azamuvure ibikomere byose kandi bene uwo ntabaho nawe uba ufite ibyo azaba agutegerejeho cyangwa nawe ufite nabo ibyo yanyuzemo niba utemeye gushaka yesu ngo ngo hakiri kare uzaburisheho gutanga iyo umutima wakomeretse nawe urakomeretsa niyo mpamvu ubona kubana n'abakozi bigorana kubana n'abandi bikaba ingorane kubera ntabwo ushobora gutanga inshuti ahawe iyo umutima wakomeretse nawe urakomeretsa hari abantu rero babaho ari inkazi bakaba bizwi ko ari umunyamahane bahaye n'igihe bagera igihe bakabyirata umuntu akajya kubyatira ingendakara nka papa na kuko niko yari ameze twebwe iwacu abakobwa bacu niko bameze kubera iki yabaye ibikomere byageze igihe bimuzanira kuba inka ahora ameze nka baro ihaze ishobora gushwanyuka akanya kose ikindi hari igihe bizana kwihorera umuntu aga kubera ibikomere yahuye nabyo njyewe numva abana avuga ati nzajya mu gisirikare mbona imbunda nzakwereka ibyo umwana akabikurana mu mutwe we hari n'igihe abantu bagambanirana cyangwa se kubesherana ariko hari n'igihe bigera igihe umuntu akumva ntiyikunda akumva gupfa nibyo byiza akumva kwiyahura nibyo byaba ari umugisha kuri we cyangwa se akabura igisobanuro cyo kubaho akabura impamvu yo kubaho hari n'abo bishora mu busambanyi kubera gukomereka hanyuma hajya habaho rero umwihariko w'umuntu yakomerekejwe no kwigizwayo urukundo ararusabiriza mwamba abariye mu kankunda ahora ashaka kwemegwa iyo mutamwemeye bihinduka ikibazo nubwo yaba akoze ibitaro ibyo ashaka ngo yemegwe kubera yarakomeretse hari n'igihe iyo bihinduka ntacu bimbwiye umuntu akaba ntacu bimbwiye akumva nta bimubwiye nyine no gukora ntacu bimubwiye no kwiga cyane ntacu bimubwiye ibyo akora byose akumva ntacu bimubwiye nk'urugero niba warakomeretse wakomerekejwe n'ubupfubyi ariko uvuga ati ubundi yitwara neza ngo mbisugi hanyuma bazashimira nde ninde muntu uzanezeza hanyuma asubunda hirimbana ngo bitangike umuntu agahora yumva ari ntacu bimubwiye ariko hari n'abandi nabo bahita bakorera mu burakare aravuga ati nzakora mbere ke ko arisho ndica ubu baransuzuguye zabereka ko nanyo umukobwa harisho ashobora kuvomwo nanjye ashobora gutunga umuryango umuntu akaba akorera mu burakari. tekeza rero kubaho uri umurakare mu by'ukuri kubera ibyo wanyuzemo reka nihute tugere ku nzira yo gukira inzira yo gukira ishyambere ni ukwemera akababaro banza wemera ibyakubayeho emera ko wakomeretse emera ibyakubayeho kandi wizere ko imana ishobora kugufasha hanyuma indi nzira ishobora gufasha gukira ni ukuvuga ni ukuvuga iyo ubashije kubona umuntu wizeye ibyo uvuga utazabisanga mu muhanda ukabasha kuvuga ibyakubayeho iyo ubashije kurira biba ari byiza ariko nanone ni byiza ko umuntu akora intambwe cyangwa se indwara zicunamo ubwo ni ukuvuga ko kunamira ibyakubayeho reka urugero. hari igihe umuntu akundana nko muri segonderi agakundana urukundo rudafite intego yenda ariko mu by'ukuri ukabona urwo rukundo rufite niba umuntu yarakubenze aribwo bwa mbere ukunze abo aribwo bwa mbere ukunze waramuhaye umutima wose n'ubwenge n'ibitekerezo utakora urugendo rwo gutandukana nawe bizakugirahoingaruka uzaba umaze imyaka makumyabiri warashatse ni byiza ko umuntu akora intambwe zicunamo agatandukana akunamira ibyamubayeho niba ari umuntu wapfushije niba ari umuntu wabuze niba ari ikindi gihombo cyose wagize nibyiza ko ukora intambwe zicunamo ugatandukana n'ibyakubayeho zimwe mu nziti zizo gukira harimo kutizera abandi oraumva nawowizeye kumva na wakwaturira uri abantu benshi banze nokwatura ibyaha kuko ymva ntawe yakwaturira tukabona iyo ni inzitizi yo gukira kutizera abantu uriyemera wenyine nta wundi muntu wemera uriyemera iyo ni inzitizi ikomeye gukira cyangwa se guhagarara ku ishema uriwe kwihagararaho ariko twibuke ko n'umuco wacu nawe utaba twemera kuvugisha ukuri umuntu arabibika akabigendana kandi ashira ikindi gishobora kuba ubujiji cyangwa kutamenya kutamenya aho gukirira kutamenya inzira reka urugero. urabona ko abantu batubwiye gukira ibyaha batubwiye gukira ibyaha gusa ntibatubwira ko wese avura imvune z'umutima nk’abazapfa ejo, ariko hirya iyo ugukizwa no gupfa uzakenera kubana n'abandi uzakenera gukora akazi hari ibintu byinshi uzakenera niba rero utaratojwe uko uzabyitwaramo bizakugiraho ingaruka nagira ngo ufate akanya utekereze nta kimenyetso cyo gukomereka wimviseho ntiwaba ufite imyemerere igoramye kubera ibyo waciyemo ufate ibyo bitekereze neza muri saa mirongo itanu na gatatu haravuga ngo yesu yaje kwikorera ibyaha byacu nanone niwe yaje kwikorera imibabaro yacu yesu yaje guhoza abarira yesu yaje gukingurira abari mu nzu y'imbohe yaje gutangaza umwaka w'imbabazi ikindi ntagire ngo mbabwire ko ku musaraba hari ingurane hari ingurane z'ibyo twaciyemo ashobora kuguha ikamba mu cyimbo cy'ivu ashobora kuguha amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure ashobora kuguha umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye hanyuma ugakomera ukaba ibiti byo gukiranuka ni Yesaya mirongo itandatu na rimwe guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane nagira ngo ufate igihe utekereze ibyo waciyemo nigeze kuvuga ko nta muntu atanga icyo atahawe nushaka uzahiki abana bawe uzahiki abo muzabana mu gihe utemeye ko Yesu yagukiza yesu ni umukiza wawe ariko ukwiye kubyemera ko wakomeretse ukwiye kwemera ibyo waciyemo ukizera ko Yesu afite icyo yabikoraho kandi yiteguye kugufasha no kukubohora nuramuka umwemereye gukira ibyaha ni kimwe gukira ibikomere n'agakiza ka kabiri ni byiza kubwiza ukuri yesu ibyakubayeho kandi ukizera ko yakubohora yakugirira neza nta kiza na kimwe azakwima ni byiza ko umubwi ukuri kandi yiteguye kukugirira neza reka dusenge Data mu izina rya Yesu imbabazi zawe zihoraho iteka ryose ntabwo waje kudukiza ibyaha gusa ahubwo waje no kutuvura imvune z'umutima fasha buri wese nk'uko akwiringiye umubuhoro umugirire ubuntu umuhe amaso yo kubona ibyo yaciyemo ibyamukomerekeje ariko umuhe n'umutima wo kubirekura kugira ngo umukize umugirire ubuntu kubwo ukwera kwawe ibyo ushima kandi ibyo ushaka bikomeze kubana natwe mu izina rya yesu amen